What's up people, what's up friend, guys? Nizere ko umeze neza. Ndagira ngo nkumenyeshe aho utari wakora subscribe hano ku Ibanga ry'Umunsi, yikorere kugira tujye tubana mu biganiro bya buri munsi. Uyu munsi hari ikintu nshaka ko tuvugaho, hari ibanga nshaka kubibira umugabo n'umugore. Mugabo wowe n'umugore ukaba warashatse umugore, ibanga ryo kugira atazaguca inyuma ni uko ugomba kunoza kiriya gikorwa cy'abashakanye muri babiri, ugomba kukinoza neza. Nawe mu gihe utakinogeje neza, umugore wawe isaha n'isaha azaguca inyuma. Hari abo usanga bafite ibibazo byo kwikinisha, barikinishijeho, ugasanga ashatse nk'umugore, ugasanga ntabwo umugore amushimisha neza, ugasanga nk'umugore kubera ukuntu amwubaha, umugore aramutinya nyine, ntabwo aramubwira ati: "Chérie, ntabwo nyamara nubwo tubikora ntabwo mba nageze ku byishimo byanjye bya nyuma." Kubera kuko iki? Umugore aramutinya. Kandi ikizakubwira umuntu, inshuti yanjye, ikizakubwira umugore uguca inyuma, ugasanga umubwiye nk'ikintu runaka atakubwira ati: "Nawe cyikorera." Usanga ari kugusuzugura, ntabwo ese mubanye neza, ukajya kuza akantu k'agatotsi ati: "Si madamu wanjye ko namushatse mubwira ikintu akagikora, none ubu ngubu usigaye mubwira ikintu ati: 'Nawe wagikoze se?'" Cyane igihe uzahita umenya ko nyine hari serivisi tuzuza neza, ugomba kwisubiraho. Namwe bagabo muzi ko mufite izo ngeso mukaba mutazikosora, mukwiye kuzikosora, ko ikiba cyaramuvanye iwabo ntabwo ari uko aba yaraje kurya ikiri, ahubwo kiba cyaramuzanye. Ese ni urugero nk'aho ushatse umugore, usanze gahunda zo mu buriri ntazikuzuriza neza, muzabana neza se? Uhita ubona ko ndishakira undi mwirukane. N'abagore nabo niko baba bameze. Hari abenshi batavuga ati: "Ntacyo, hariya mu gipangu tubamo nabonyemo agasore nyine, kari agasore kazajya kabimfashamo." Usanga wowe utari kugusuzugura, wavuga ikintu: "Si uri umugabo? Si uri umugabo weho?" Usanga utangiye no gushaka kurwana. Ariko hari n'abagore nabo baba bafite ibyo bibazo nyine, gusa hari n'abaganga babivura. Muba mukwiye kujya kwivuza bitari byaba birebire. Urabona hari ukuntu umugabo ashobora nko guca inyuma umugore. Umugabo buriya, inshuti yanjye wowe nkurikira, buriya aho kugira hasambane umugore hasambana umugabo, kuko iyo umugore yasambanye urugo ruba rwasenyutse. Aho umugabo hari ukuntu ashobora nko kujya hanze, akava nko mu ndaya, akazana serivisi mu rugo nazo akazuzuza, ariko umugore we ntabwo yabikora nyine, urumva nyine ruba rwasenyutse. Ariko akenshi hari igihe kugira umugore agucika biba byatewe n'umugabo. Hari namwe bagore, hari ukuntu babacika, ugasanga byatewe n'uruhare rwinshi rwavuye kuri mwewe. Usanga umugabo wawe uzi ko akunda ibintu kubimwima, ngo kumva nibereye mu cyumba cy'amasengesho, ngo nta mwanya ngo ubona ko nawe ndinaniriwe, kandi n'umugabo nawe avuye gukora, kandi uzi ko se yagiye kugushaka ari icyo akuzaniye, ibyo yari akuzaniye no kugira nyine nabyo yari akuzaniye umufashemo. Rero nutabimufashamo agomba kujya hanze, wasanga yatangiye kujya hanze, ugatangira kubigiraho ikibazo byaturutse kuri wewe. Mujye mufashanya, gahunda z'urugo muzikore neza, ubundi urugo rwanyu rugumye rutere imbere, ko ntabwo mwatera imbere mugifite akantu k'agatotsi mu muryango wanyu, mufite tuzana ziriya gahunda. Uzasanga umugabo we n'ubu tuza gahunda ziriya gahunda neza, umugore ari kujya hanze. Uko ari kujya hanze niko wowe uri gusenya, usanga ni ikibazo. Ntabwo icyo gihe muzamura kubaka urugo neza, ahubwo muzamura kugira ute? Muzamura kwinjiramo abandi bantu, ruri gusenya, ruri gusenyuka. Usanga umugore ari muri: "Umugabo wanjye aca inyuma cyane." Kumbi ntabwo umuca inyuma, ahubwo ni ukubera kuko ufite uburwayi, ufite ikibazo. Mbega muri make, nawe ukimara kumenya ko ufite icyo kibazo, ugomba gushaka abaganga bakakuvura, ubundi ukubaka urugo rwawe neza rugakomera, urugo rutajegajega. Kiriya cyita inkingi y'urugo. Kiriya gikorwa kiba gikomeye cyane, kiri sérieux. Yeah guys, reka mbimpagarikiye aha, tuzakomerezaho. Sawa, murakoze.